Yes, navukiye mu karere ka Huye mu bitaro bya CHUB, ariko mu by'ukuri nko mu moko yanjye ni mu karere mu karere ka Nyaruguru. Yego, niyo nkomoko yanjye, niho ababyeyi banjye bakomoka, ari mama niho bakomoka. Navukiye CHUB nkuko nyine wari wabivuze, nagukurikiye mbere. Nanjye navukiye muri CHU ariko ho zitandukaniye. Eh, nuko hariho K, we hakabaho B. Eh, we ni CHUka. Eh, yuvu niko bayita, kera bayita CH, ariko ubu bavukiye icyitwa CH, icyitwa bitaro bya kaminuza. Eh, bitaraba CHU B. Ntabwo byari bitaro bya kaminuza mavukira, byari bitaro by'ibutare tu, si nuko ukuntu babyitaga, ariko ntabwo mu uyu mwaka, ntabwo ukuntu babyitaga ubwo hari mu uyu mwaka, ni mu myaka za mirongo hariya ari ugenekereje imyaka za 80. Nawe nakangaye ubwo amazina ahindagurika buri mwaka, bwo udapurishije nawe uramenye ukuntu ibitaro babyitaga. Oya, ndaho ariko sudi nuko kuramo abantu bakuru sasarira. Oya, ibitaro babyita guvuka. Eh, mvuka. Eh, ndabyitwaga ibitaro bya Butare. Hari mu uyu mwaka, numve ndahita mfiteraguha imbere yanjye, hari mu myaka za 80. Nakangaye bro, impera z'imyaka 80 ndahira umunani se basi. Ni hafi aho ngaho, inani ni karindwi. Hafi aho ngaho, inani aho ngaho. Ntubwiye ko ntabwo tujya kuvuga imyaka. Sigaye njya kuyivuga rero sasa. Rero kubera iki uzi impamvu? Abantu bazi ko ndi umwana muto cyane, bamenye ko ndi umwana muto cyane. Njya mubona n'abantu bakambwira ngo ufite imyaka, bakambaza imyaka, nababwiye imyaka ntabwo ishoboka, bakumva ndi mu myaka nka 29-30 yuzuye gutyo, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ese ubundi uri kure yabyo? Asa ndi kure yabyo, ndegejeho imyaka ingahe? Ahera umuntu warashyizeho komantere, ukuntu komantere ayishyizeho mbonye ashobora kuba yari yaranifashe gutya. Ko kera abagabo bavugaga imyaka yabo, ubu byagenze gute ko bisemera ko yifashe gutya yibaza iki kibazo? Ni igiki cyahindutse? Ariko ikintu nanone kintangaza, ntabwo nibaza impamvu abasitari batinya kuvuga imyaka, cause like ntabwo nshobora gukora biography y'umusitari ntayireye kujya yavukiye, kuko ni chronology, bigendana na chronology. Ni ukuvuga yavutse mu mwaka w'1980 na kangahe, yavukira ahanana, aza kugira gutya na gutya na gutya. Ariko sinzi Gerard kuri umunyamakuru w'imyidagaduro, ni iki cyahindutse? Uzi ko abasitari baza hano bakangora iyo mbabajije amatariki bavukiyeho? Uzi noneho abafana banyu, abantu babakunda, iyo yumvishe ko mwavukiye umwaka umwe cyangwa amatariki amwe, ntabwo ubizi muri service relax niho twabitangiye, tukaba tuvuga amatariki y'abasitari. Wajya ntabwo mishe umwaka navukiyemo, hari mu gice kandi nawe 1980 nawe ukubwiye, ariko ntabwo wageze uwo mbwiro. Reba mikomante neza, ahantu hose barimo bazishyiramo. Oya wiyo, oya urasuka icyo ngora kuko njye muri komantere kandi ntabwo utumiye turi kumwe. Reba twivuga, hari ayahe matariki? 23 z'ukwezi kwa gatatu, mu kimugara 1987. Avukira mu karere ka Huye mu bitaro bya CHUB, avuka kuri Mbabariye Siliane. Uyu mbavuga, uyu bita Gerard Mbabazi, uvuga kuri Mbabariye Siliane ndetse na nyina Kangabe Helene, ni umwe mu banyamakuru bakomeye. Ni Kangabe Helene, nizeye ko nibeshye? Nuko pe, uramfite. Ubwo rero ndavuga ukuntu bavuga ubuzima bwawe barimo barabuvuga. Eh, ubone wegera
hanyuma amashuri n'ubuzima bwatangiriye i Huye, byirumvikana n'uwo mwarimu utuye ari i Huye mu mujyi. He uvuze mwarimu utuye ari i Huye mu mujyi? Yego, twe dutuye ahantu bita Icyarwa, rero nize amashuri yisumbuye Icyarwa, urabona hirya, sinzi wenda Icyarwa uburenze ku Mukoni, sibyo? Aha, Itumba urahazi? Itumba ndabyibuka, ndimo ndagerageza kuhibuka kuko nari hashize imyaka myinshi. Urenze ku Mukoni, ugeze ku Mukoni hari imihanda ibiri, hari uwitutsa nk'ukomeza niwe Icyarwa. Aho hose ugera iwacu yose igera i Roma. Ewa, yose igera i Roma. Uca munsi niwe ujya, ariko wemewe w'Icyarwa, usa nk'uzamuka niwe Itumba. Uca munsi uragenda ukagera aho bita ku Gateme. Kugatemeza ugera ku mashuri ahitwa Icyarwa, niho nigiye primaire yanjye yose. Kuza ugeze ku Gateme, tuza n'uzamuka ujya noneho bita Itumba. Hagati yo ku Gateme aho bitaga kuri Cafe do Tumba, niho twebwe twe dutuye. Abajama twiganaga muri kaminuza babaye muri zira quartier, n'umushuti wanjye ari kuhakomoka bitaga Mike, sinzi niba umuzi wakinaga basket muri biriya bice. Tumva Mike Mike yanabajama nabo twiganaga ariko bakomoka ngaho i Butare. Yego. Yes. Ubwo amashuri abanza urayakora nk'umwana w'umuhanga, utsinda ikizamini cya leta cy'amashuri abanza, nibaza ibyo byose kutari nkanjye. Nari kuri kigisimbe na topedo jye naratsinze pe, banyweza muri Kristeroa i Nyanza. Wiga no mu kigo cyiza, uzi noneho ku gihe cyacu kwiga muri Kristeroa, byabaga ari ibintu bya danje igihe cyacyo cyane. Kristeroa wanaga aricyo cyari cya mbere, ariko cyari mu bya mbere. Nawe aho ngaho ntukabye za Kristeroa za groupe scolaire i Butare, muri groupe Butare. Yego, groupe y'Ibutare, Saint Andre y'Inyamirambo, Lycée de Kigali, mu by'Imana. Si ibyo ubundi ibyo byari bikaze, ariko nagiye n'Inyamirambo Saint Joseph y'i Kabgayi, nyibagi bari kunyica Saint Joseph, wenda n'amapeti seminari n'abakobwa kujya muri Notre Dame de Cité yo mu mujyi cyangwa se kukarubanda mu duhene. Ubwo by'Imana ni muri hungu nakobwa juste Bernadette Nyanza, Saint Bernadette y'Inyanza. Ubwo ni ku gihe cyacu, abantu babyumve neza, ariko ubu sinzi ibigo bigezweho byabaye byinshi none biri na international. Hari n'Inyamiramihigo, hari ukuntu abantu twayifatagamo kubera yari inazwi kubera n'amasiporo hamwe na sosiyali y'Inzumba, bahitaga muri sosiyali. Nzi ko Inzumba ari ikigo cyiza, groupe de la salle, ibintu nk'ibyo cyangwa groupe de la sinzi niba ari sosiyali. Ibigo byose narabisabye, niga primeri ewara ngiye kugira gutya, naratsinzwe nisanga Inyamirambo muri kwa Kadafi. Ako byatumye uwo umusore ari iza nko muri Kristeroa, ntabwo tuba tukubona nka Alice Dayfink. Ni ukuri asare kandi na ambasada, wenda mwaranyishe muri showbiz. Tuba twarahombye imana ikomeye cyane. Ndahamenya cyane, ni umusirikare utubagitse muri za majoro cya korone. Hanyuma niho warangirije muri Kristeroa Tronkome? Ufite nize ikigo kimwe muri primaire, niga ikigo kimwe muri secondaire, niga ikigo kimwe muri kaminuza. Kristeroa ni ukuvuga niho wize urarangiriza? Wa mbere kugeza mu gatandatu. Ubwo muri Cycle Supérieur wizemo ibiki? Nizemo indimi. Ubu uteye ubwoba ku ndimi. Nize icyo bita latin langue moderne. Rwose kwiga i Butare kwawe ni bourse wari wabonye? Bourse ya leta. Bro, wari wagize amanota angahe? Ko ushobora kuri kimene. Oya, nta bumene tu. Nagizemo amanota. Kuko nziko mu ndimi abantu babonaga bourse byasabaga amanota menshi byatashye. Ni imana mani. Ntabwo numvaga ko ushobora kuba naba mu bantu babona amanota ya mbere. Nabonye amanota ya mbere iwacu. Umva na letre yacu niyo yabaye iya mbere mu kigo. Nta nubwo ugena ariko ngiye kujya gutya, mbona ndatsinze, ndumva naje ku mwanya wa gatatu cyangwa wa kane, kimwe muri ibyo mu kigo.
Ubwo rafite mu manota mu gihe cyacu rya twakoreraga kuri 11 sibyo ra? 11. 11. Ubwo se rafite mu murari guhesha. Nari nabonye munata ari rwo muri letre. Nta shite nanye. Nta muntu yigeze yabona muri mu gihugu hose. Ambo? Amanota rinde? Muri letre. No sinanzwe ndi mu mwanzu w'umuntu ndi mino by'ubuvanganzo by'ino by'iki. Basinzwe ko bakoraga kirya gihe. Ariko arindwi yabaga ari amanota menshi pe oya ndabiza arindwi yari amanota atabaho abana ba mbere bari mu munani gutyo kumanura ba mbere uhita uza muri kaminuza zihutare uhita ujya kwiga itangazamakuru byari bimeze bite kugaruka kwiga muri karitsiye urumva ko twe dutuye hariya icyago turi abana najyaga mbona ukuntu abantu batambuka bumva muri za 90 gutyo za 2000 gutyo twiga primaire no 2000 bwumva secondaire muri 2001 nibwo yatangiye secondaire yego noneho urumva muri iyo myaka za 90 twiga primaire urumva niho twagiye tubona abantu bafite amaclasse binjira kuri gate iriya hepfo niyo binjiriragaho pane ya indi ya ruguru ntabwo kugira ngo nige muri kaminuza nabonaga ari ibyo abantu barenze nkumva kiriya cyiciro si cyanjye ku buryo nanakuzaga ngo byanze kuze jye nziga ibintu itazatuma ajya muri kaminuza kubera ko icyo twita lakwatinga ni ukwibura icyizere i think yewe nziga nk'ubwarimu ntabwo nakundaga kisite narayangaga byatari sinzi impamvu nayangaga numvaga ariko nashaka kwiga noneho nigaga seyansi meyi ariko iki noneho nkabona sinabona amanota yo kujya kwiga i Butare kuko kwiga i Butare yari nko kwiga muri Harvard nyine avuga ntabwo amanota yo kuhajya nayabona noneho kandi nanone nkanga iza y'ubusogo urumva mbona Tracy isigaye yonyine ni kiye umva nasabye kiye oya kuko aravuga amanota nabona muri siyansi meyi ntabwo yanjyana i Butare pe ahubwo ariko ni kesi nabonye na ya buruse ubundi murabaharanira aya diporome nayo atayibona niyo uba wumva rero nkumva aya kiyeyo aya kisite nkumva nayo kuko muri kisite nibaza bafatiraga muri ane muri atatu ane gutyo washobora kuba wabona buruse muri kisite muri siyansi meyi i Butare ho byasabaga nibaza muri ane nko ku bakuru atanu n'ibice umunani kuzamura kugira ngo ushobore kujya kwiga i Butare muri siyansi ewana narakugendeye ngo ukubitiraho kiye kugira ngo batangire ngo muri kisite ningire amanota cyambabaje ni uko nashyizeho amanota menshi nyine atuma nshobora kwiga i Butare barampaye kiye urumva ariko kisite abantu benshi baratinyaga bavuga ko nyine ari mu masiyanse kandi hakomera sibyo oya ntabwo aricyo nahangiraga ibanza ni impamvu zihariye nazi sinzi ikintu cyatumaga amaga turumvaga n'ahashakaga gusa njyewe mu gihe sasa rero urumva njyewe nangaga nagezeho urumva ko nashakaga ikintu cyitwa ngo si uko nakundaga ngo ubuganga cyangwa ubwarimu kuba nakundaga hafi ya kaminuza nkabona nyine abantu bajya muri kaminuza nkabona n'abantu barenze bya hatari avuga ntabwo ushobora kuzabasha kwiga muri kaminuza ngo bikunde i Butare nkumva ntabwo bishoboka nkumva ikintu kimwe ni ukwiga nka nursing bino by'ubuganga ubuforomo cyangwa nkiga ubwarimu kwigisha muri primaire nabwo kandi nabyo nkumva simbishoboye ibintu byo kwigisha ni bike kaminuza ndabona ati mana urabizi rero ko ibintu byo kwigisha ntabwo nabishobora ubuganga byo numva nta bumunasi nabwo sibyo byari amaburakindi kwa kundi uvuga uti nta yandi mahitamo ufite ni ukwiga ibyo ngibyo bidasaba ko umuntu ajya muri kaminuza kugira ngo abashe kubona akazi noneho
nkumva ninjye mu bwarimu nkumva pe ntabwo ndi kwibona mu bwarimu ntabwo ndi kwibona pe na busa mu bintu nasabye kaminuza y'ibutare ndabati ni ntabona kaminuza y'ibutare sinzajya kwiga muri kiye nkumva ninjye muri kiye nzaba mbaye umwarimu noneho pe ariko byumva ndavuga ntisasa ni ntabona kaminuza y'ibutare ni ntabona buruse y'ibutare nzajya kwibera umucuruzi umwanzuro nanawufashe ariko kubw'amahirwe njye mvuga ko ari imana dukora ikizamini cya leta tujya kureba amanota mbona naje mu bantu ba mbere bafu batatu ba mbere ariko kwibaza icyo kintu wa muntu utiyize ko yabona amanota yo kwinjira muri kaminuza iyo ari yo yose mbona amanota ya mbere anangira noneho ibutare ku bantu bari kubyumva muri kano kanya nk'abaje ntabwo babyumva umuntu utari muri generasiyo zacu ntabwo ashobora kumva kwiga ibutare icyo bisobanuye muri kiriya gihe cyacu byari ibintu byadanje ari niyo nacyo kiri mu bintu abantu bashinzwe edikasiyo mu rwanda mbanenga kabisa bishe edikasiyo kuri icyo kintu ko kwiga ibutare ari motivation ikomeye ku bana especially ikaba n'igihembo ku bana b'abahanga ku buryo byasabaga nyine umwana kubikorera ku buryo nyine ujya kwiga ahantu wumva ko uri proud y'ubwenge bwawe n'imbaraga zawe wakoresheje kugira ngo ni inspiration byatanga inspiration bazongere banabigarure kabisa bashyireho ishuri kuryigaho nyine bisaba kuba ufite amanota naho muri amerika no ku isi yose hari amakaminuza udashobora kujyamo nyine udafite amanota meza amanota abikwemerera kandi ni nabyo bifasha nyine kugira ngo tugire abahanga ku isi tugire abantu nyine badufasha mu gukora iyo mishinga badufasha mu kugera ku bintu byinshi bisaba nyine abana badasanzwe bafite ubwenge budasanzwe icyo kintu kabisa bazongere bakigeho ni ikintu cyafasha mu rwanda muri edikasiyo no mu bwenge sudi wenda hatagira ngo umuntu wenda nko ku gihutari icyo gihe navuze ngo shoko ari amahirwe ni iki icyo gihe wenda njya gusoza ifinke ko nabikoreye si byo ko nabikoreye navuze ni uko ntari isanzwe niga reka noneho ngiha akandi kantu gato mani muri cya gihe cyo kwiga mfata umwanya kuko ndiga ntabwo nari umuswa muri bafu ntabwo nari umuswa ufite ntabwo nari umuswa ndagenda mfata amakaye yanjye ndabona ngomba kwiga nkabona iriya buruse aho kugira ngo mbone ya yindi yo muri kiye ngira imbaraga zo kwiga muri icyo gihe mvuga ngo ndarwana no kutajya ngo ntazajya kwiga muri kiye kugira ngo ntazabe umwarimu si byo nko mu byo pinki cyangwa mu gihembwe cya gatatu nize kurenza uko nigaga mu bindi bihembwe byashize oya byo ni ikintu gikomeye ni inspiration ni hard working ni ibintu bisaba gushyiramo imbaraga aho kuri ako kantu tujya guhuza inspiration kuri ibyo dusoza amashuri gusa njyewe narakurushije kuko njye nabaye wa kabiri mu kigo icyo gihe ariko nta wabimenya nshobora kuba nabaye wa kabiri mu gihugu cy'impunzi nshobora kuba nabaye wa kabiri wenda muri peyi de savegure oya niyo mpamvu kuko icyo gihe twabonye buruse yo kujya kwiga y'amanota ashobora kujya kwiga ibutare turi babiri babiri batatu twari batatu ubanza mu kigo byari ibintu rero bitangaje kuri njye nkurikije uko numvaga n'ibutare sinigeze nanahasaba so urumva kugira ngo nshobore kujya kwiga ibutare byansabye gukora taransifa nayo byansabye amahirwe kugira ngo nshobore kuyibona banyibere kwiga ibutare so rwema birumvikana ko muri kaminuza wese wiga itangazamakuru kubera wari wize indimi n'indimi zibaho muri kaminuza ariko tuzi yuko muri seve yawe tuzi ko wize itangazamakuru muri kaminuza y'u rwanda ni igice cyaguhaye gushaka kwiyumvamo ubunyamakuru ubwo duhita twinjira no muri kariyeri yawe ni igice cyatumye wumva ko noneho urarangije uje kwiga muri kaminuza ubutari harimo byinshi washobora kuba wakiga nubwo wize indimi washobora kwiga indimi muri kaminuza zari zirimo icyongereza literature ndibaza hari n'ibindi wenda ushaka gusanga bijyanye no umuntu wize indimi harimo n'itangazamakuru reka twinjire muri kariyeri yawe noneho ku biki wafashe umwanzuro ukavuga ngiye kwiga itangazamakuru kuko nibaza ko ariho byahereye kuba uri umunyamakuru uyu munsi tuzi urumva nubwo navugaga ngo na nifuzaga ngo kuzaba umwarimu cyangwa umuforomo ibyo byari byo amaburakindi ubundi inzozi zanjye nakuze nkunda ikintu cyitwa itangazamakuru kuva ku myaka itanu kuva ku myaka siriyasi ni ma sitori ku myaka itanu byari bimeze
ugomba najya nkunda kumva ugomba nafite imyaka 5 mbere ya genocide ni mbere ya nyuma ya genocide ku myaka 5 najya nkunda kumva radio Rwanda nkunda ntabwo nibuka ngo niki numvagamo gusa nakunda nkagira amatsiko yo kumenya ngo mu byukuri ninde uri kuvugiramo ariko kwe kiri kuvugira muri kariya kantu byahinda abana bajya bakora bitari story za era gye byambayeho najyaga ndeba radio nubwo twe dufite radio kasete twe dufite radio nyine nkumva twe dufite radio ni ntoya twe twumva twumva muri radio umuntu uri kuvugamo ibyo byose amaburisi wenda mwibuka iryo zina ndaryibuka amabirisi Soman kuko afite petit frère witwa Aimable ubwo bajyaga amaburisi ni Aimable mpita mufata sibyo se amaburisi avugira muri kera kantu tukamwumva nyine bikanca ukajya ngo ni amabirisi muvuga oya wenda kukubwira impamvu namufashe mu mutwe urumva umwana imyaka 5 ntabwo kame yafata uwo muntu bazamugumane ndabikubwiye kubera petit frère ufite witwa Aimable yitwa Aimable bakatubwira ngo impamvu yitwa amaburisi yiteranwa na petit frère wawe Aimable nuko sase rero noneho nkajya nkunda kwibaza nkabyibaza mu mutwe nkanabibaza no mu rugo kubera icyo umuntu avugiramo hariya kandi umuntu ni munini yinjira muri kariya kantu gute sibyo bizaga gerageza amatsiko radio ndashikwanyaguza aka radio gatoya mu rugo biri serious yo mu rugo mbonamo nyishwanyuye mbonamo inyenzi ngira ngo inyenzi nizo ziba ziri kubugira aho ngaho uri kwibaza kuko muri iyo myaka bavugaga ngo inyenzi nibwe bakavuga ngo inyenzi zateye u Rwanda nkabona mu rugo inyenzi ku kabati ziciyeho ubwo izi nyenzi zateye igihugu zarabana ni kuzica atari noneho ye conclusion mfata ko za nyenzi nkotanyi twumva nizo ziri muri dola muri rwanda nazo zabagezeho nazo zivuga ko zateye cyane nkumva nazo zivugira abantu bari hano batubwiza ukuri bari abana muri za 90 bari mu Rwanda inkotanyi zitera bayavuga ngo inyenzi zateye mwese ntibyabacanze koko mukajya noneho baranavuga ngo zifite n'imirizo inyenzi ntabwo zaje gutya gusa baravuga zifite n'imirizo noneho ukazibuka ukabona izamutse nko ku rukuta ukavuga ati noneho iratumara uziye ko nari nyuze no muri jenoside ariko sha itangazamakuru muri babayeho makuru uzi ko no muri jenoside ndibuka muri jenoside narahunze ngera i Butare it's a big story ndende i Butare none inkotanyi zigeze i Butare twambuka ku Kanyaru tuguma hariya hafi mu Kayanza ndibaza ariko hari abantu bahishyize kamp no bohereza abasirikare b'inkotanyi kuza kutureba ngo asinzi bajero de marayo okay agarutse bohereza abasirikare b'inkotanyi kuza kutureba ngo batubwire nyine ko igihugu bagifashe dushatse tugahita tugaruka noneho ikintu ngiye cyanyanye kureba inkotanyi nari kureba ko zifite imirizo koko imwe kandi wowe ikintu gisekeje wumvaga nyine zifite ubundi nkababona kubona nasomaga ibinyamakuru ngiye nirembera jenoside ndumwana nasoma ibinyamakuru nkababona nari nzi ba Samukaka nari nzi ba Louise Inyumba Rwigema Paul Kagame nari bazi imbere ya jenoside kubera gusoma ibinyamakuru cyane kuko narasomaga byatari kandi ikinyamakuru bitaga Kanguka cyakundaga kwandika ku nkotanyi cyane cyitaga Kanguka ariko kangura kica cyakashishikarizaga abantu kwica abatutsi ariko icyitwa Kanguka cyari kimeze nka defense cyo cyakundaga gushyiramo amakuru y'inkotanyi n'ibintu bye noneho kandi nkababona nkabona ko n'abantu ariko noneho baje i Burundi nkashaka kujya kureba kuko n'abantu babazengurutse inkotanyi bashaka kureba kuko ngo niba ntabizi naravuze mentalite ni ikintu kibi psychology masitari y'inyenzi rero nsanga wibaza nimba arizo ziririmbamo zari zaranateye nyine byanacanze ariko mfata umwanzuro mu mutima wanjye ko ziriya nyenzi kaka nibonye nizo zivugira muri radio cyane kubirwa bana zivuga ngo inyenzi nkotanyi sibyo
ibuka twari turi ku meza ari twebwe n'ubuntu muryango papa na mama twese nuko twumva muri radio ngo nyenzi nyenzi ako nsinye nkibagirwa kanzo mu mutwe cyane ngo nyenzi ngo muri plafon ibintu nk'ibyo ngibyo sibyo ariko urumva hari mu 94 byanze bikunze ngo nyenzi muri plafon biro ngo yavuze turi muri plafon izo nyenzi tuzikure ibintu nk'ibyo ngibyo so ako karagaciyemo noneho ubwo nakuze nkunda itangazamakuru kubera ibyo numvaga umwana akunda ikintu abona hafi kubera ibyo numvaga muri radio abantu bavugiramo indirimbo ibintu nk'ibyo ngibyo uri umwana mutoya noneho muri iyo myaka ibyo byose ni 94 93 je sais pas ntabwo mbyibuka neza nari mfite data wacu niwe nabaje ikibazo noneho arakimbwa kuko ababyeyi banjye bo ntabwo bigize basobanura neza mu by'ukuri umuntu avugira gute muri radiyo noneho wacu yaje kudusura mu rugo arangije afata ndamubaza ni gute umuntu avugira muri radiyo cya kibazo n'imaranye iminsi wacu watansubije imwe dusiganye radiyo yindi ariko ntabwo nayisenye ku buryo nyine yapfuye burundu dusigaye radiyo imwe ya kasete noneho iyo radiyo ya kasete uwo mutonto uwo data wacu ntabwo twe twavuga abatonto data wacu yarambwiye ngo reka nkwereke uburyo umuntu avugira muri radiyo afata ya radiyo kasete ashyiramo kasete twe dufite kasete y'inkotanyi mu rugo harimo isamaza izi indirimbo nk'izo tamaza natwe twari tufite mbere ya jenoside nziza byataje bihubiarabuma yarakoze abantu benshi cyane ntabwo byari byeme ku zuba noneho afata imwe muri kasete sinzi niba ari akayirebwa akayirebwa twamukundaga cyane byumva uhore nawe n'umuntu wumvaga cyane mu rugo ndabyibuka isamaza indirimbo nk'izo ngizo zose simbizi afata imwe muri iyo kasete andikodingaho sibyo ukuntu wakandaga hariho akantu ka redi ka rekodinga ku maradiyo kasete ya kera none arapureyinga arabinyigisha anyumvisha amajwi yanjye numvise mbaye umunyamakuru none amakasete iyo kasete ndabyibuka ntabwo nibuka byaje kurangira gusa icyo gihe nahise niyumvamo ikintu ntazi icyo ari cyo numva mba umunyamakuru numva ndishimye numva nanjye byanze bikunze ngomba nanjye kuzavugiramo ino radiyo nkumva ariko deja namaze kwivugiramo nkumva se kasete z'ababyeyi ntiwazimaze zirikodingiraho icyo gihe ndabyuka no nyuma ya jenoside ahubwo jenoside irangiye jenoside nibwo nafashe amakasete ndanone nk'ayo yaba Cecile Kayirebwa bande iki byose twe barongeye turashaka ndari kodinga koko abana bo bikagiye icyarwo nkajya mbaza natwe tukarikodinga indirimbo tukabyinira kuri kasete tukagira gute bambaza ngo ninde uhita mbeshyira undi uwo nzi ko batakwita nuko rero natangiye itangazamakuru mu mutima n'abana muri kasete icyarwo nkeka ko babyibuka benshi bajyaga baza mu rugo nk'abari kodinga nyine tukajya ahantu tukirikodinga kuri iyo kasete wumva nawe umaze kuba umwana mukuru noneho nzi n'uko barikodinga n'icyo ariko kubagana no kuturikodinga gutyo ntangira kuba umunyamakuru mu mutima gutyo nzamuka numva ngomba kuba umunyamakuru byanze bikunze ariko nkumva sinzabona ayo mahirwe n'ubu ngubu nikomeze ntabwo njya numva ikintu cyiza cyane kinkwiye numva ari icyanjye barumva ari undi ngashiduka icyo kintu cyambayeho icyo ngicyo naje gusanga birashoboka ko ari ukwiyizera guke simbizi birashoboka ko sinzi wenda hari impamvu ni ukusase rero wenda ndasimbuka mva muri segonderi noneho ndi kurangiza segonderi cyangwa twicaye muri icyo gihe sinibuka igihe radiyo sarusi yaziye salusi nimba ari za 2025 cyangwa 26 muri iyo myaka emirisenti
yego twari turi muri 5 turi muri secondaire urumva ariko tutarufite itara tudi nakundaga radio y'i Burundi yitwaga isanganiro isanganiro ya twese twarayumvise ko yagiraga imiziki myiza utapfaga kumva mu Rwanda yagiraga imiziki myiza ku buryo n'abanyamakuru babo b'abanyamakuru bavuga neza ku murongo ukumva ni ibintu biryoheye amatwi biryoshye cyane cyane ariko ku buryo ntabisobanura none kuri radio y'u Rwanda mbere yaho yisanga mbere kumva isanganiro umva kumvaga radio y'u Rwanda tukumva ko umuntu twa Jean Gentil Jean Gentil yarateye ubwoba uriya mu mama yarandyohereje niba ari kimwe mu bintu nta muntu ufite ijwi rya Jean Gentil hari abanyamakuru bakera nsigaye nifuza kujya kumva amajwi yabo nkayo umuntu ufite ijwi rya Jean Gentil please azanye andikiye arime Jean Gentil Louise Kayibanda n'abantu nifuza kujya kumva amajwi yabo I know kabisa cyane nagize amahirwe ejo n'umva rya amabiri Sisibomana naragapostinze kuri Instagram barakumbije ubwo urumva Jean Gentil numwe mu bantu nakunze shoze nabyembi byose bavugaga I think ko numva nabyumvise mu matwi yanjye live gende bamuvugaga byose bavugana iki byose baza kumukuraho baza kumukura kuri radio Rwanda baza kuvuga ko bamujyanye ko niba ari muri videotheque niba ari nabyumvaga urutyo kuri radio ntabwo kuko abantu baramubazaga ari bavuga ngo yavuze live ari kuri radio Jean Gentil njya nyumva ntabwo wari urumva sumbe ngo warabyumvise ndavuga ngo numva byinshi byibuka ariko I'm not sure sinzi niba byambwiriye ngo numva byinshi byibuka mu bintu yavugaga nabyo ndi byose bajya bateye amablag nanze kubisubiramo kuko I'm not sure sibyo gusa ariko umuntu ufite no kuri Jean Gentil archive za Jean Gentil nta ni foto nta n'ikintu na kimwe sinzi niba wabyibura warabonye ni foto y'uwo wakoze muri radio Rwanda foto ye ntabwo nayibonye gusa bambwiye ko ngo yari inzobe cyane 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 kabisa sinzi n'impamvu ngiye ari ibintu bimbabaza mu Rwanda byo kutubaha aba legend ntabwo byumvikana ikinyamakuru nka RBA kitagira mize abantu bari classique bagikozeho navuga abantu bakwiye kuba bafite ahantu ugasura abo bantu ukamenya amateka y'abo bantu kuko ni abantu badasanzwe babayeho mu Rwanda kabisa bafite birahari kuko ko ari muri radio Rwanda birahari amajwi ya yes birahari ja uri mu ravuga archive baba barabyari archive nza ariko ntago nyine nahasura ngo ngire ikintu mbona menye Jean Gentil ari muntu ki menye amabisi se w'Imana ari muntu ki menye uyu mukesha wa twa Dismas yaba ari muntu ki menye Jean Fidel Kajugiro se bari nda Karinda Viateri rwa Kana Gaspar bro those are the legend the classic people mu Rwanda akwiye kuba twa ujya ahantu ukabona ubuzima bwabo amafoto yabo manitse na classic yakuze kuri radio Rwanda kuva mu mwaka igihe n'icyagenda ngiki inspiring the generation the generation is itanga makuru twese dukura inspiration kuri abo bagabo uko bitekeze kabisa so ni cyo kintu uzabonera ama company hano nko muri leta zimwe za America akomeye amazu y'imikino uzajya ugira mu mastade za NBA ugiye ureba hehe baba baramanitsemo amafoto y'aba legend babo kugira ngo n'abandi byinspiring n'abandi gukora no guha agaciro abo bantu baba barakoze ibintu bidasanzwe ni ikintu rero mu Rwanda kitaba bigira no kubwira no kwisanga star does it make sense uzi the legend baradisa mu star bafashije radio kubigize gute ariko it does no nshobora no kujyayo nagiye numenya kora nahageze okay oya we nange different case ariko ngo nayimvuze muri general sibyo ntabivuga gutyo bigafatwa nkaho nshobora kujya kwisanga nibamenye ko nahageze no ndavuga ni general mu mwana ashobora kuza kwakora uyu munsi ntamenye ko mikoro yicayeho aba legend bitangazamakuru ry'u Rwanda salus the same salus ni radio yatanze ariko mushobora kujya ubona ayo mateka nta gitangazamakuru na kimwe cyo mu Rwanda nta sinzi nimba n'inzu y'imiziki cyangwa ya sport cyangwa za pezi za Rio Sport zacyo namwe ikibazo ya ni ikibazo ariko nizere ko barore na Sandrine ni bari kubyumva Sandrine nawe afite creativity afite ko azagira icyo akora ka meme turaza kubigarukaho uburyo wabonye Sandrine aje nawe ugahita ukwitinga akazi
wahunze Sandrine. Anita yari isobanuye ubushize twaravumvije undi muntu washyizwe mu majwi ni Gerard Bowser turaza kugarukaho nawe nyuma. Bandi story ko wizeye winjiye mu itangazamakuru. Nuko mbagize gutya numva nyine uwo Jean Gentil man ndamukunda byate numva ampaye ikintu azi mu mutima n'uyu munsi ntasobanura umuntu itangazamakuru ariko nkumva nyine sinzi niba byashoboka ko nazavugiye nko muri Radio Rwanda nkumva si ibyanjye nkumva ntibishoboka cya kintu nyine tuje kikankurikirana urikumva icyo kintu noneho haza n'ibiganiro bindi byaba Barore you know Barore nakuze mufana pe nanjye mvuge kwakura makuru kimwe binyamakuru yabaga ku wa gatandatu nyuma yaho mvuge ko nanefashe no mu mutwe cyangwa mbere y'akaza cya kiganiro kirimo ibintu bya nyamateka nimero 1300 yo kuri wa gatatu ariko mwijwi rye yabaga afite ikijwi cyane bivuga gukumva biraryo sinayarataga makuru kimwe binyamakuru ashobora kutuma amakuru ariko abona swataga bakuru kimwe binyamakuru gabisa abantu rero bamba ration mu buryo utakumva haza kuza radio isanganiro ubwo urumva ndikuza kuzamuka radio isanganiro tuma ngena nkundi kintu kitwa imyidagaduro abana benshi ntago bayizi radio isanganiro ni radio yasa nk'aya bayi popira mu Rwanda mu myaka ya za 2000 muri za nka za 2000 mu 1998 99 2001 kubera radio Rwanda yarafungaga radio Rwanda yakoraga igafunga nono yafunga igafungura itinze nko mu masaa 5 so radio isanganiro niba yafungaga nka sangahe niba yakoraga no muri Tanzania kubanza yakoraga no muri Tanzania no abantu bagahita bijyaho nibwo mu Rwanda yigeze kuzaho ama rock zino American rock music yatangiye gukundwa mu Rwanda kuko abantu bayumvaga ku isanganiro no kuri Voice of America cyo gihe nayo itangiye kuza na Bongo Flavor ibisikio muri Tanzania kuri iki ni muziki Burundi ya ni byose kari muri iyo myaka ibintu nk'ibyo ngibyo nuko sasa rero tuzamuka two kujya kuri cyane usi iza vraiment numvisemo abantu nyine bazi irindi tandukano ntazi irya ryo abitwa ba Jamen wahiriwe abitwa ba Kasta my inspiration Jamen wahiriwe the number 1 urumva buri ntunze n'ajwiye muri mashini niba ariko twumva byumva amajwi yo muri radio solo sigiwe ndayafite none urafite ya Jamen n'ukwipe ndayafite bro muri hakazi kuko ugomba kuma nubwo ndabihiga ndaziga rishive nka zibura menzo ntago byo kongu ibiganiro bya Jamel kabisa nura cyaje yumva ryajwi rya Jamel kumva rya ryose byatari ituje ryitonze nuri mu kakabisa nijwi gusa uburyo yara yakoraga ibintu kumva nka film yeah uzi hambere hanze yakoraga ikiganiro cyitwa hambere hanze ntambara kabiri si yose aba dadje baje kwataka ku Faransa eh bro twavuga ama documentaire ukajya kuri kuri ba filime ya Javen I know nuko sasa rero radio Salus ije nakunze itangazo makuru no kurushaho nzi byo nkunda noneho nzi ko noneho uko ko na umunyamakuru byanze bikunze nkumva bishoka ko nanjye nawe umunyamakuru umva bya bindi byo kuvuga ngo ntabwo nakandagiye muri Radio Rwanda bitangiye kunshiramo Radio Rwanda numvaga bidashoboka yego ariko numvaga itangaza ko kubyanze kunze nzarikora bitewe n'iki bitewe na Radio Salus numvaga uburyo bakora byazikunze ngomba kuzaba nka ba Jamen haza kuza umuntu sinibuka umwaka numvise kuri radio hari nko mu masaa 5 gutyo yakoraga ibiganiro bye neza byatari wowe ari sudi urumva uwo muntu warutangiye kwentrodusa ni njye usha wowe uri feke uko rutangiye uzikora iba ndatekereza ngo gufashe kwibuka uwo muntu tuzajya mwaka ngo haza kuza umuntu hey iba ndatekereza uwo muntu ni nde numve gufashe kwibuka izina rye urumva noneho wakoraga umuntu urabona ukuntu isanganiro yakoraga bakoraga nyine mu buryo wumva nta sinzi ko nabusobanura ubwo uyu munsi basigaye bakoramo batavugiye mu ndirimbo cyane ugakina iki n'intasho zanyu ukumva izi ryoshye byatari even no gusoma just messages z'abantu banditse wumvaga biryoshye cyane uri kubyumva uburyo mwitabaga abantu
ukumva ni ibintu byiza cyane icyo giye mu gihe cyawe waranyispiye Sevre thank you kuba waraje kiriya gihe waranyispiye cyane cyane kuko humbled kabisa suko turi kumwe nawe urabizi suko turi kumwe amaze kwiyumvira inshuro nyinshi kabisa icyo gikurumva nagiye no kwira Dieu Salus ngize Imana ngiye muri kaminuza umva nabanjiriza LC Huye ho gato cyane I think mbere yuko ntangira ku kaminuza nza kwekeza muri Radio Salus mpaje mu havuye ariko mu kihava ako mu kigo muri kaminuza sibyo hari hakaka nuko natwe batuza naho gaho kwari gukora ibizame tubikora turatsinda twinjira muri Radio Salus Emma Claudine I think esa mu mwanya wakoragamo ya kuko nzi ko generation yankurikiye muri Sunday night no muri Salus Relax yego yesa mu mwanya wakoragamo no muri byagano bitari Salus Relax urabyibuka ukabyine na muri animation libre ari byo bitaga animation libre tugagira na tukabyine nibyo nakoragamo na Salus Relax yego no ntangira kumva fan ngomba kuzakora nkuko ari studio yakoraga ibintu nk'ibyo ngibyo natangira ofa ibindi kwivuga kugira no umuntu ikutwumva bibaho natangira nashatse ijwi rya ari studio biranakunda biranakunda rwose mu byumweru bya mbere afiki n'ukwezi kwa mbere bakave kuvuga nka risode uziko nawe waje kunda ntabwo byibuka birashoboka ko yashize imyaka ntabwo byibuka waje kundeba uramutse ko abantu bose bambwira ko tuvuga kimwe bambwiye ko ari umwana tuvuga kimwe kuri radio ngo ntabwo wagiye ibyo ntabwo byibuka wasanze muri studio ntabwo byibuka nshaka gukurura iyo story ni kera umva wasanze muri studio wowe hari yashize ibyumweru uvuye kuri radio habaye yasaga nyine yabayemo muhave anyirukanye naga ribanga narayisobanuye story ya naga ribanga noneho uraza uramuti abantu bose bari kumbwira ntabwo navuye kuri radio n'iki byose ova tubiganire ko nyine nkumva bintego guhana risudi uri kumva icyo kintu no tangazamakuru iki ntabwo duta byanze kunze cyane ariko icyo gihe twabonaga muri abantu badanje bakuru cyane birumvikana ya nkuko nanjye urimo nabonaga ba Jamain cyabaje Doka Star urumva nanjye generation indi nkurikira nawe ni ko yambona nuko sasa rero icyo gihe birarangira uragenda nyuma nibwo navuze nti I have to be myself ngomba kuba jyewe byanze nyuma bitari ko na bitari ko utakomeje kumbera inspiration ahubwo nuko navuze nti I have to be myself bakumbwira ngo ari sudi ntajya kuvuga nkanjye nkuko nifuza kuvuga nkanjye you know urumva mbere twa radio twumva ari sudi n'iki byose menya I think mu masaha atatu utajya no muri Salus Relax mu masaha atatu kugeza mu masaha atanu please narati ikiganiro cya nkumva nyine ntabwo biryoshye nkumva umunsi wanjye urapfuye nuko rero bigenda bikura ntangiye itangazamakuru kuri Radio Salus bigenda bizamuka Salus ndumva nayinjiyemo muri 2008 ihera cya 2008 ubwo ni 2009 ubwo ni 2009 ya kuko ndumva naravuye muri 2009 2009 ko ibyo byose itangira itangira kuko ya nibwo nimba ndandika n'igitabo kuko se nahise nitwaza kwandika igitabo kuko ariyo mpamvu mavuye niyo mpamvu natangaga nuko sa wumva nagiye mu biganiro bitandukanye kuri Radio Salus za tukabyine Salus Relax ariko ntabwo nayitinzemo cyane n'izo za animation libre cyangwa talk show nk'uko twazitaga makuru experience nziza cyane makuru package noneho nivurwuse mu tuntu twinshi mu makuru nagiyemo mu makuru nkaba muri pota
nkajya rwose iyo ngiyo za Gisagara za Nyaruguru za Nyamagabe nkumva biryoshye byatari mbu muri pota nkajya nkora ibiganzwe ibyo bya animation libre cyangwa ama talk show za Sasuke Relax za tukabyine na bari Jado Jado kabisa n'umwe muntu bafasha akaboko turazamukana aranzamura yaba musigaranye nige twayinjiranye mu ari Jado tukabyine dukuyemo MM kasanzemo MM urumva Jado ari Jado uyu munsi ni ambasaderi muri muri Singapore no muri bihugu na za Australia ndibaza none ubwumva yanyumvise ndikorana na Emma Claudine ku munsi wa mbere mu gitondo hari saa tatu kugeza saa tanu ahita aza mu kiganiro arabwira ati ndashaka uyu mupeti tujye dukorana ndashaka uyu mutipe tujye dukorana ikiganiro tukabyine icyo gihe urumva kwinjira muri tukabyine cye kiganiro cyubatse izina kirimo abari jend kirimo abantu bakomeye wumvaga ukumva nyine biraryoshye byari amen byari ibintu bikomeye cyane nuko nyuma wumva nza kuva kuri radio Salusi ngira amahirwe nza kubona akazi muri igihe nkiri muri kaminuza igihe.com bashakaga abanyamakuru batatu bazajya bahembwa igihe ntabwo bahembaga amafaranga menshi icyo gihe twebwe batatu baduhaye ibihumbi magana abiri ukiga kaminuza muri batatu cyangwa buri wese ku giti cye umwe ibihumbi magana abiri na mirongo itanu ukavuga ngo ntabwo bahembaga neza ndi kukubwira tutarahajya abandi banyamakuru bahembwaga amafaranga ari hasi nayo ngizo ngo uravuze ngo baguhembaga ibihumbi magana mirongo itanu ngo ntabwo bahembaga amafaranga menshi narengeye guhita mpamagara iki kiganiro narengeye kukwirukana mu kiganiro mbese se hano ubwo uziyayo nahembaga uzi gusetsa ibyo nshaka kukubwira radiyo Salusi bamaga 25 twitaga ariko ubwo nabwo nabo babaga batoranyije ubundi twatangiye twakorera oke ntabwo nabyita reka Salusi ntabwo iyo mbyita gukora ko Salusi mbyita kwiga yari nk'ishuri reka wumve gatoya umva bari twari twakoze ikizami bamaga 25 mbiri bayitaga ya UNESCO yari menshi ayo mafaranga kuri igi pe uri kubyumva nanjye nayikoze uyu 25 yari amafaranga menshi ku buryo umuntu atabyumva uyu munsi hari uburyo bwinshi bwo kubona amafaranga YouTube hari iki ariko icyo gihe kugira ngo uzapfe kubona amafaranga wikenure ubeho nk'umujene akenshi byabaga bigoye byanze bikunze gufata izo 25 mili rero byabaga ari amafaranga menshi cyane ku muntu wiga muri kaminuza icyo gihe aho guteye ubwo buryo nimba warahembwe desa 50 mili ukiga muri kaminuza noneho urumva desa 50 ndazihembwe ngeze mu wa gatatu nkiga i Butare mu wa gatatu kaminuza ndose bro ubujene bwawe wabukoresheje gute nizere ko wasa udahari uwase twumvikane turi mu kiganiro uwase ntiwumvirize numva wumve nk'umuntu urimo urumva ikiganiro ubwo nari izindi bazi ni umujene w'Ubutare wahembwaga desa sekati miri bro ubwo ubujene bwawe muri kaminuza wabukoresheje ute naraburiye tu urumva magana mirongo itanu desa sekati miri wiga i Butare niga i Butare mu wa gatatu na expectation zacu zabaga ari ntoya ni ubwo ama expectation yacu niyo mpamvu 25 mili wayahembwe ukumva ni menshi kubera wari waramenye umuntu yabaga yamenyereye ya ariyani 30 ya buruse kandi irimo kwishyura inzu irimo gukopera irimo kugira gute irimo kurya muri ya buruse baduhaga buruse si ntibaduhaga 25 nabwo ni 25 baduhaga kandi muri 25 harimo gukodesha inzu byose harimo kwishyura ibyo kurya kugura amakayi nimba yakeneye gukora ama printing ngaya bajije nk'umuntu akakongeza izindi 25 wabonaga akurangije wari umuherwe kabisa kumva ngeze mu wa gatatu kaminuza nyitangiye niyo mpamvu ushimira umuntu witwa Meyeri mu buryo ntasobanura umuntu witwa Meyeri hakaza n'umuntu yitwa Hit
yitwa Hitimana Nkubito. Hitimana. Skukamutera. Nibara? Niyo nakereje. Mupeti muremure w'igikara. W'igikara muremure. Yakigiye ari umupeti. Bisa mwiyubuka wana Hitimana. Sirya kuzarya ku misarusira. Yakoze ku isarusi akora ibiganiro yakoraga ikigabo kitwaga tubamenye niwaza kigabo kitwa tubamenye ndumva uhisumunyibutse mise isura iza gutya mu peti barusa nkundanutse muremure w'igikara ubona umwana bizu ri hambo ukuntu ya hatari ndumva baramwitaga Hitimana yitwa ako byanze mu mugabo birumvika yego urumva umuvandimwe numwe mu bantu bandangi kwa Meyer bamusabye abantu arantoranye nuwitwa Mimira Shell uyu munsi ngone Mimira Shell acho Mimira Shell byari byoroshye kumumenya kubera izina rye yafite izina rye bya radio kabisa Mimira Shell umva mise mukuru we no nanubwo muheruka Mimira Shell acha pretaka sana Mimira Shell muheruka cyo gihe ari muri America ma ani muri kumwe aho ngaho ibaze mweruka cyo giye we this ko ni generation zaje nyuma yacu ndimo nda uri muri abanyibutse yese yanjye urumva hit yohe na hit na Mimira Shell batatu meyera dukubita de 150 mili buri muntu buri kwezi nice queen nabi tunya kwiga hanze nko muri London University kabisa yari beshi ubuzima bwarahindutse mbese ku buryo ntagusobanurira n'inshuti zanjye burahinduka of course n'umuryango wanjye iki gihe bwumva ati inshingano zimwe na zimwe urazifata kugira ngo usunike ndiga gutaha mu rugo oya niga muri kaminuza nta muri kaminuza ariko usuhindura ahantu ho kuba ibyo aribyo byose gute ahantu umuntu yari atuye muri kaminuza nabyo byagaragazaga uko angana niyeza misere wowe uruzaka buryo za Titanic no icyo gihe nabaga i Kigali eh harya mwebwe ngo kuza bari barayizanye i Kigali no no oya gihe narangirije ubu yari kiri butare yari kiri i Kigali yaje gihe narahavuye ahubwo nakoraga igihe niga mu gatatu wa kaminuza nese Kigali none nkaje ugakore Kigali ukagiye wiga butare njye ni butare ugumva n'amashuri amwe namwe ntabwo nayigaga n'iki class ako kubwa amahirwe ndasoza ndarangiza abari mu I think nayo nababaniye neza ntabwo twigeze dukocorana tugira gute nza kusoza ro kaminuza ariko mbere gusoza kaminuza urumva turimo turasoza ntabwo nibuka nibwo hajemo Kigali Today Kigali Today iraturikrita yabana yararika rise kweri yaje rwanze ifite amafaranga ateye ubwo iturikrita n'amafaranga batanga menshi gutyo tuvuye muri turimo turangije kamera cyangwa batanga Kigali Today watangiriye kurangaye ujya mu Kigali batangiriye kuri 363 gutyo bagashyira na 40 ya communication gutyo na transport aba 400 nsa kuki mutatubwira guzuko ngiye ngo nahembwaga nk'100,000 ngo nitwa mu star cy'200,000 kuri radio Kigali Today yarahembwa ariko darase kwandika nari kubishora mwe mwarandikaga kandi kwandika se byari ibintu byanjye amafaranga ari menshi bro yasareri muri ya myaka ubwo ni nko muri za 2000 Kigali Today ayi yaje nkiba mu Rwanda ni nka za 2013 2012 2012 ya ndumva yaraje 2012 ushobora kuba ndimo ndava mu Rwanda 2012 Kigali yaje wow urumva ko itangazamakuru yari itangiye kuzamo noneho amafaranga yego nuko va muri Kigali Today nerekeza muri RBA hari kuri radio 2014 itangira kuri 1,500 ubwo bari bagusinyiye muri RBA ndetse gatumbanza ayo wahereyo ayo nahereyo ndetse gatoye mbanze mubwiye kujya muri RBA sasa kuko nakoraga numvaga tujuru nakoraga muri Kigali Today numva ko nyine ntashobora kuba najya muri RBA
kandi ubwo muri Kigali Today wari wagiye kuri radio yari yarafunguye cyane radio nitu yari yarafunguye funguye impari nimwe mwayifunguye okay noneho haza kuza amatangazo ko RBA ishaka kurikita abakozi bashya ba radio noneho je numvaga bitandeba nkumva si ibyanjye cya kintu navugaga kuva mbere nkumva kuva kera nyine kumvaga radio Rwanda ifite abantu bayo harakure nkumva hari abantu runaka Imana yahawe umugisha batarimo jyewe bashobora kuba bakora muri radio Rwanda ariko jye nkumva si ibyanjye nkumva ntibishoboka kuba muri radio Rwanda ndi umwana wande nawe uri kubyumva umva simbikura neza ku buryo nabanaga n'umuntu witwa Jure ntaho batuye uri kumubona ya we bimwokuza Jure ni umutipe w'umuhanga bya atari mu itangazamakuru mu by'amakuru ntabwo kibikora umva tubana nk'abasore n'iki tipe adepoza muri radio Rwanda no muri KFM KFM rero yashakaga abakozi no muri adepozamo none arambwe ati azana formulaire hari formulaire za mifotra twuzuzaga ati wakujuje nawe tukajya muri RBMA ati mani biriya bintu si ibyanjye ntabwo najya muri radio Rwanda bike muzenzira ubwo ngubwo uri kubyumva rotipe cuza mani uzuze noza uko niboneye gutyo tu uko niboneye hari umupeti witwa Placide Ngirishuti n'umugabo n'umusore kamen Placide Ngirishuti yakoraga kuri KFM yagiye kudepoza ibye adepoza ibya Jure na adepoza n'ibyanjye ibyanjye ariko nabyujuje just kwikiza just kuko abandi bujuje nayo byuzuza byo kwikiza muri rotipe agezeyo agera kuri reception baramubwira bati uyu nguyu ariko ntabwo yujuje neza turabijugunya cyangwa umwuzurize uko nguko niko yambwiye bamubwiye ubwo neza yari jyewe man Placide Ngirishuti yarujuje anyuzuriza ibintu bisabwa byose ntujuje arabyuzuza arandepoliza ubwo urumva mu guhamagara bahamagaye twese mu abadepoje tujya gukora ibizame dukora ibizame nze rero nahe mubabitsinze mubatsinze bizame uko niko nije muri RBA gato byari bifrozinze mukora ibizamini nari mvuze ngo twakoze ibizame muri RBA ariko urumva mu gukora ibizame ntabwo jyewe vraiment nari nujuje ibyo nari nabivuze wabyumvise nari ngize hariya ujya kugana haba hatsinze yes twakoze examen zisabwa zose mu bantu bahitagamo ubwo urumva icyo gihe muri 2014 twakoze ibizame turi abantu 83 bashakamo abanyamakuru ba Magic FM bangaye igihe bashakaga abanyamakuru kumva twinjiyemo nige na pendo twenyine twinjiyemo bashakaga babiri mu bantu 80 na bangaye bari bakoze ikizamini aza wowe na pendo ni ukuri pe ngira gutya mbona bantoranije muri abo bantu nige urumva bahisemo pendo yaje nyuma pendo yaje nge naje itariki ya mbere pendo aza ku itariki ya 7 umva mu bakoze exame ndapenda numva twagiye gukorana exame sinzi uko byaje kugenda ariko ndumva sinzi uko byaje kugenda pendo we yaje nyuma ubwo mu bandi bari ku pendo bese pendo kirya yari kuri level gukora ibizamini bya radio hari abantu hari level murabagezeho
bakurekrita kuko bakukeneye not kukurekrita uwo umustari nta mustari ukora ikizamini cya leta ikora ikizamini cy'akazi uko nguko Pendo yari umustari yumva gihe nubwo nakoraga radio sosa kamera ntabwo nari umustari na umustari wenda mu majyepfo icyo gihe ibintu byaho ngaho urumva ibya radio sosa nari narabivuyemo nigira mu byandika muri Kigali Today mu byandika cyane cyane ubwo radio nabwo nibwo yari cyiza ya Kigali Today yaje 2013 I think radio kuri FM yaje 2013 ihe no mu guhitamo muri aga story ako yari yabande story Magic FM aramwe ngo yaje muri 2013 2014 nibwo haje abantu bashyashya ndavuga igihe yafungure Magic FM ni mbere ni nka Demi Duze umenya simbizi ni kera Demi Duze kurumva atari Demi Duze ra gusa ntabwo yakora Magic ikora ntabwo Magic yakoraga kuko impamvu nayimubwiye iyo story ni uko ndangiza ibutare nyine ntarabona radiyo njya gukoraho nyine nagiye kuri radiyo Rwanda hari umuntu nyine bamvuze kubambwira mfasha nyine ubuyobozi banyohereza ku muyobozi wa radiyo Rwanda bamubwiye nyine nshakire mu mwanya nzajya nkoramo ikiganiro bya entertainment anshakire ibiganiro umuntu wari baraga radiyo Rwanda icyo gihe ntabwo ndi uko izina rye kandi ubwo yari umugabo mugufi gutya twarahuye bro yarandebye yandebye kuva hasi kugera hejuru mpita mbona ibintu arimo aratekereza mu mutwe nahise mbona arimo aratekereza rise uyu muntu niwe bayobozi bose bo muri radiyo bambwiye ngo mushakire umwanya muri radiyo Rwanda imagine bari bamubwiye nyine ngo nandebere nk'umwanya muri radiyo Rwanda ahantu nakuramo ibiganiro kandi abakuzi urumva n'abantu banyohereje ni n'umuyobozi umuntu ukomeye muri Rep for nyine bari banshakiye bavuga Alice Udi twamuzana ikindi n'abanyamakuru bishimye nyine bari nubwo bwa mbere bari bagiye kubona umunyamakuru w'umujene waje gukora ibintu by'abajene kuri aba icyo gihe muri Radio Rwanda harimo abanyamakuru basa nk'abakuzeho ariko baje dukasitaye nibwo bari bakimara kwinjiramo nabo ndibaza bataragira cyane batarabiyumvamo nabo bakunda ariko nabwo bari batarariyumvamo nyine abasaza muri radiyo Rwanda umva yarandeje umuntu ari ukuntu umuntu akureho ugahita ahise agusuzugura nta n'ibintu muravugana ubwo si ikintu yahise ambwira ngo ahantu yambonera umwanya kuzajya nkora nyine ibintu bya entertainment ni ku wa mbere ndabyibuka yamwe ngo ku wa mbere kuva saa saba kugera saa munani kuri wa mbere saa saba kugera saa munani isaha imwe nabwo mu cyumweru kuri televiziyo Rwanda oya kuri radiyo Rwanda ndareba ndavuga kandi icyo gihe urumva kubera ibiganiro byari bikomeye ibiganiro birimo birakundwa ariko abantu batarabyumva ndareba gusa nzajya nkora showbiz saa saba kugera saa munani abana baba bari mu mashuri kandi nibo babikunda cyane urubyiruko n'ibiki ndamubwira siko bitakunda kubera wancake mu ma weekend ngo weekend ashoka kandi zacu ziba ziri fura ahita ambwira ngo none ahita ambwira ngo urya ngira impuhwe ngo nimba noneho ngo wumva utabishaka ayo masaha ngo rindira ihangane gato nk'ukwezi kumwe tugiye gufungura indi sheni ya radiyo Rwanda aho ngaho ngo tuzaguha amasaha yose ushaka umunsi ushaka igihe cyose ushakiye nawe ndavuga ngo reka nyirindire bro imagine ko yafunguye nararavuye no mu Rwanda wavuye mu Rwanda ryari muri 2012 kandi ndumva Magic yari itaraza wenda tuvuge 2013 kuko twagiye kuri Magic ari abanyamakuru ba radiyo Rwanda aribo bakorayo batijara ibintu abantu nk'abo habaga aha yego ndumva yego ubwamuze gato rumba nari gufunguriye warayifunguriye yego umuyobozi wa radiyo sarusi wa radiyo isango sitari yahise abyumvisha ko ngiye muri oremforo yahita ansomera hejuru aravuga ati oya byari birangiye nanjye nari nigire muri oremforo bafa ntabwo nibuka nari ngeze gusa ni uko nyine nije muri radiyo Rwanda muri RBM muri rusange kubw'imana kuko numvaga kuko muri radiyo Rwanda ibaze radiyo Rwanda wumvaga ufite imyaka itanu Alice Udi ufite imyaka itanu none ukumva nta nubwo bishoboka ko wayinjiramo wayikoramo ndabyibuka imwe
y'uwitwa ngo Kanizio Kanizio ubwo ni HR n'uyu munsi cyari HR wacu yes what a beautiful life kaponye iyo reka twitije story ndabona dusigaje ibirata 28 yawe dusoze ikiganiro story yaryoshye ntabwo wamenya ko tumaze isaha 33 niyo uri mu kiganiro already ukunono reka twinjire twihute tugere kugira ngo nshobore gusoma n'ubutumwa bugufi hano mfite abantu bohereje amamesaje bifuza ko mbugusomera ugiye muri RBA ni radio ya Reve zari nayo twahereye uvuga mu myaka 5 basimamana amabizi simamana ushingiye no kuri umuntu wawe witwaga sibo witwaga amable urayikunda uza kwinjiramo birakora umunyamakuru ukomeye urakundwa uza no gushinga utanya no gukina na film wakinye muri film itwa Jabo ndibaza nimba nibeshye inyuma uza gushinga YouTube channel yitwa Gerard ndibaza mbabazi nayo ariko yitwa una gikora muri RBA